kuba leta yarakuyeho nkunganire ku ku mafaranga yishyurwa n'abagenzi so icya mbere ku rwego rw'imari ho nta kibazo na kimwe kiri kuko n'ubundi amafaranga niyo bari abatwara abagenzi bishyuzaga ahubwo icyo cyavuyeho nuko yishyurwa na leta bakishyurwa no akazaba yishyurwa n'umugenzi byagira uruhare mu guhungabanya stabilité y'urwego rw'imari ruko abantu baremerewe bakananirwa kwishyura ariko irebyo y'amafaranga nubwo wenda umuntu ku giti cye amusa naha muremereye ariko n'amafaranga make cyane ugereranyije na n'amafaranga agendanye n'amafaranga abantu bakura mu bigo by'imari kuko urumva ku munsi niba warishyuraga amafaranga 300 bakaba ya ku rugendo uri bukore wenda 300 kugenda 300 kugaruka ubwo ni 600 bikaba bizamutse bigiye ku 1200 ku munsi iyo ugiye kureba mu rwego rw'imari muri stabilité y'ibigo by'imari nta nahamwe umuntu azagera ahantu aremererwa n'iyo tike akananirwa kwishyura umwenda afite mu bigo by'imari niyo byaba ni ku muntu umwe babiri kandi nabo bafite umwenda wo hasi cyane utagira uruhare muri stabilité y'urwego rw'imari wenda aho byagombye guhita bigaragara ni kuri inflation kwari wa kandi byaba byasobanuwe kare mu kiganiro twari dufite wenda n'uko Thierry yabisobanuye mu Cyongereza nibyo koko kuko iki ni igiciro ubundi leta yishyuraga ntikigaragare mu mafaranga abantu bishyura ntikigiye mu byo twita agatebo uko umuntu akenera mu buzima bwe umunsi ku wundi ubu byagaragaye mu biciro bisanzwe ku muntu bigira icyo byongeraho ku giciro kuzamuka kw'ibiciro muri rusange ariko mu mibare twakoze nuko ikiza nuko ibindi biciro by'ibintu bitandukanye cyane cyane ibiribwa ari byo abantu bakenera cyane ari byo byari byaratumbagiye cyane byaramanutse cyane muri iki gihe turimo kandi tubona uko twavugaga ubuhinzi n'ubundi bushobora kugenda neza no mu gihembwe cya kabiri ubundi byagombye kumanuka no hasi ya gatanu kurushaho muri uyu mwaka ariko kubera iyo transport yasubiyeho n'ubundi birabastabilize hariya kuri gatanu iyo tuvuze gatanu ntabwo ari gatanu katarenga ishobora kumanukaho gato ikazamukaho gato ariko ku mpuzandengo turabona biri nk'aho ngaho so umuntu ku giti cye bishobora kugiraho inflation mu buzima bwawe kuko niba bitewe n'ubushobozi bwawe bitewe n'amafaranga ukorera bishobora kukugiraho kukuremerera ariko ekonomi muri rusange ibiciro rusange by'igihugu nta ngaruka mbi nini bizagira tubona ko iriya mibare twatanze ya 5% mu mwaka nabyo turabibariramo ubwo tuzareba ibi nibyo tubona ubu ngubu ko buri gihe tugenda tuvugurura imibare bitewe n'amakuru tubona ubu mu kwezi kwa 5 tugaruka muri Marisa Police Committee hari icyahindutse nacyo tuzakigaragaza ku kibazo cya cryptocurrency reka dutandukanye cryptocurrency na forex trading itangazo ryatanzwe na CMA na Capital Markets Authority ni kuri forex trading i forex trading ni nk'ukuvunja bakoresheje ikoranabuhanga bitandukanye na cryptocurrency ntabwo ari cryptocurrency ni amafaranga asanzwe ni amadevize bagura bakagurisha ntabwo ari cryptocurrency ariko noneho nabyo ikintu icyo ari cyo cyose umuntu uwo ari we wese ugiye gukora ubucuruzi bugendanye n'amafaranga agomba kuba afite uruhushya rwatanzwe na banki nkuru y'igihugu cyangwa rwatanzwe na Capital Markets Authority icyo tubwira abantu umuntu uwo ari we wese uzaza kubwira ngo aracuruza ikintu kigendanye n'amafaranga ntuzajye muri ubwo bucuruzi kereka wizeye ko afite uruhushya rwa Central Bank cyangwa rwa Capital Markets Authority so ibyo ngibyo tubisobanurira abantu ariko umuntu agatangira kubwira ngo ariko afite icyemezo cya RDB RDB itanga ibyemezo by'abacuruzi b'ubwego bwose ariko kubera uburemere bwo gucuruza amafaranga niyo mpamvu bashyira ibigo byihariye byo kugenzura ubucuruzi bw'amafaranga cyangwa ubucuruzi yego bugeranye n'ibintu by'amafaranga so nta muntu n'umwe wemewe gucuruza ibintu bijyanye n'amafaranga adafite icyemezo cya Central Bank cyangwa cya Capital Markets Authority ibya cryptocurrency byo nta n'umwe tubihera uburenganzira nta n'uwemewe kubicuruza n'ujya kujyamo kubishoramo imari wowe ubishatse kwihombera ku bwawe so abantu bamaze igihe batwandikira barabyandika kuri Twitter bigiye bakantaginga ndabibona tugerageza gusubiza Central Bank gerageza kubasubiza ariko ugasanga
kwanza kushora kwa harimo nabo ngabo bashaka gukura abantu muri ubwo buriganya so rwose ndongera kubishimangira nimwitiranye iriya tangazo ryatanzwe na Capital Markets Authority kuri forex trading n'ibya cryptocurrency cryptocurrency nta regulation yabyihari n'uyu munsi nta numwemeye kubikora ku mugaragaro ugiye kubijyamo ubwo ugiye gufata risk ubwo wemeye kwirengera ingaruka zabivamo n'ibindi byabyo byose rero nibyo byemewe nabyo umuntu bicuza nuko agomba kuba afite uburenganzira bw'ikigo cyashyizweho na leta kugenzura ubwo bucuruzi so rwose ndagira inama abantu kwirinda aba bashuka ngo barakira mu munsi umwe n'ubujura bagomba kubwirinda